Ababyeyi benshi hanze aha ubu bari mu byaha, abandi bari mu bapfumu, abandi mu abandi mabari. bari mu busambanyi, abandi barimo bararaguza. Abandi mu Ariko mabari. njyewe Basabose Joseline, Yesu anyitegereje asanga nigaragura mu ivata, arambwira ngo baho. Ndangije mbaho, none ndi umugore uvuga Imana. Haleluya. Ndi umugore uvuga gukomera kw'Imana. Imana ishimwe. Ndi umugore wo guhamya ibya Kristo. Nabonye Imana ivuga igakora, yamara gukora igategeka, yamara gutegeka icyo itegetse kikaba. Wowe wayibonye ute? Umva. Ubu ikuzimu baramutinya, agera mu byumba bibyo bitaguze, Arazibaka. Afata imfunguzo, arangije arahanyanyagiza ikuzimu. Afite ubutware na bugingo n'ubu turamwemeye. Arabufite. Ufite ubwoba bw'ikihe kibazo Ntacyo. ko Yesu yatsinze? Wowe wayibonye ute? Mana narayibonye, amen, narayibonye byakomeye. Nyibona ndi ku iseta, nyibona nageze muri koma, irangije mu mwana w'umuhungu ayitwa Isingizwe, hareruya. Irangije inyongera undi w'umukobwa. Ye yivuge, ye yivuge. Imana narayibonye. Ye yivuge. Imana narayibonye. Ye yivuge. Imana narayibonye. Ye yivuge. Nawe warayibonye. Ye yivuge. Nawe warayibonye. Ye yivuge. Makire yarayibonye. Ye yivuge, ye yivuge. Ye yivuge. Ye yivuge, ye yivuge, ye yivuge. Yivuge. Ye yivuge. Yivuge. Ye yivuge. Ndwaye narayibonye. Ye yivuge. Ndinda narayibonye. Ye yivuge. Ejo bundi narayibonye. Ye yivuge, ye yivuge. Naho, yego. Wi abo Yesu yagiriye neza turimo turishima. Imana ishimwe. Ababyeyi bubaha Imana, turi imbere yayo. Haleluya, Yesu arahari. Imana ishimwe. Yesu ni ishimwe. Ye yivuge. Yivuge. Ye yivuge. Ye yivuge. Yari yarabitubwiye. Oh, yari yarabitubwiye. Yari yarabitubwiye. Yari yarabitubwiye. Yego, mu cyumba dusenga, yego, mu mazi kuzamuza namwe ndabeyeshimiye, ndabishimiye. Amen, amen. Uri Imana yera. Amen. Ndavuga Imana wabonye. Njye nabonye Imana yivugira, haleluya. Nabonye Imana ivuga igakora, yamara gukora igategeka, yamara gutegeka icyo itegetse kikaba. Wowe wayibonye ute? Umva, iyi Mana ye ni Imana itabara. Amen. Ni Imana ikura ku mwenda umwe. Amen. Ni Imana yambika. Yewe, abantu bagufasheho ijambo, Imana ikakwambika. Uzi ko butari buke, ukabona burakeye. Abantu bazi kuri bumwaye, bakabona ni umwaye. Iyo ni Imana. Wowe wayibonye ute? Imana narayibonye. Amen. Narayibonye byakomeye. Nyibona ndi ku iseta, nyibona nageze muri koma, irangije mu mwana w'umuhungu ayitwa Isingizwe, hareruya. Irangije inyongera undi w'umukobwa irasubiza Kirisitera. Ndayibona nageze mu rupfu, ndiyimera icyubahiro. Wowe wayibonye ute? Imana narayibonye. Yego. Nayibonye. Mama amaze kugenda, ni ukuri Imana imbera data, ima ababyeyi b'umugisha abandi bo mu mwuka. Imana narayibonye inkuraho ibisazi. Igikuru kuri ibyo, yaduhaye agakiza di iwe data we. Haleluya! Imana narayibonye imbwira urupfu Igukuraho n'ikindi kihe? N'ibisazi. Haleluya! Ah, ishimwe! Narayibonye ivugana nanjye, imbwira ngo uzanyicazanye n'abakomeye, nibo bamwebwe. Haleluya, rirasohoye. Dore nanjye ukuntu nongeye kuyibona. Mutege amatwi nyibabwira. Nayibonye maze umwaka n'igice nta rubyaro, abantu baseka: "Uriya ntazabyara, uriya ntimukamuhe umwana wanyu, uriya ngumba nijya ibyara." Mbona Yesu najya gusenga ati: "Nzakugirira neza." Imana ishimwe, Imana ingirira neza. Aha ikora mu mukozi wayo ati: "Ndaje ku itariki 12 z'ukwezi kwa cyenda 2019," ati: "Ndaje nguha umwana." Yeee, mbona isoni zigiye kunkora. Yesu araza araseruka, amuha umwana w'umukobwa, ubu yitwa Ishimwe Sandrine. Mana ishimwe, nagiye mbona Imana. Uwavuga iby'Imana bwakwira bugacya. We wongeye kuyibona ute? Ukundi nongeye Nibyo. kuyibona, Imana yamvanye mu gihugu cy'u Rwanda, injyana afite imyaka 9, indindira hanze imyaka 18, ingarura mu Rwanda, impa abana, irabatunga. Hareruya! Abana bariga kubera Imana, abana barambara kubera Imana, abana bararya kubera Imana. Hareruya! Abana bariho kubera Imana. Ah, nibyo. Uva ukuri nabonye Imana iri mu mwana w'umuhungu. Abantu bavuga ngo sinzamubyara, ngo nta n'iy'umuhungu izavamo, ariko ubu mfite abahungu abo Batatu. kubera Imana. Pangira Yesu icyubahiro, pangira Yesu icyubahiro. Nibyo. Haleluya! Amen. Ni umukozi w'umuhanga, ararema. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nta kundi waba warayibonye wowe? Imana narayibonye. Gute? Tubwire. Imana narayibonye naburaye. Amen. Imana narayibonye, Imana yanyishije ibisazi. Amen. Imana yanyishije ibisazi. Imana imaze kunyiza ibisazi, ima umugabo. Ibirenze ibyo, ubu dufite na moto mu mujyi wa Kigali. Ndashima Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana Ndashima ishimwe. Imana ko yanyubakiye urugo. Amen. Ibyo nishimwe rero. Yarwubatse. Ah, dore nanjye kandi kwa ntareka kuvuga ndi imbere yanyu. Ubu ababyeyi benshi hanze aha, ubu bari mu byaha, abandi bari mu bapfumu, Abandi mu abandi mabari. bari mu busambanyi, abandi barimo bararaguza, Abandi mu ariko bari. njyewe Basabose Joseline, Yesu anyitegereje asanga nigaragura mu ivata, arambwira ngo baho. Ndangije mbaho, none ndi umugore uvuga Imana. Haleluya. Ndi umugore uvuga gukomera kw'Imana. Ah, Imana ishimwe! Ndi umugore wo guhamya ibya Kristo. Yesu atugiriye neza. Nibyo. Hareruya! Amen. Umusaraba bamaze kubamba Yesu, ngo bari bazi yuko birangiye, ariko byari bitangiye. Hareruya! Amen. Ngo bari bavuze ngo birarangiye, agize ngo arabasaba amazi, bamusomesha sipongo kandi amazi ariwe nyirayo. Baravuga bati: "Ubu birarangiye," ariko Yesu ati: "Biratangiye." Yireherezaho amahanga yose, aravuga ngo: "Yemwe abarushye n'abaremerewe, ni muze." Umva, kandi ndongera, bagize ngo bamukize mu gituro, baraza ngo bafata ubushishi bashyira ku gitare, ngo baravuga ngo mukomeze cyane, ngo kuko azagumamo. Inzira z'abantu ntabwo ari iz'Imana icamo. Imana ifite inzira zayo. Amen. Haleluya! Amen. Yuko ifite inzira zikomeye, irusha ubwenge abantu, ikagira inzira zirusha iz'abana baba. Bavuga ko dupfa tukabaho, bakavuga ko twiba ntitwibe tugakomera, Amen. bakavuga ko umwami wacu adashoboye, Ariko adakora, arashoboye, tukabacanga. arashoboye, Kuko arashoboye. ashoboye Byose. Amina. Amen. Umva ijambo Maze rimfashije. barangiza. Umva ijambo rimfashije mu magambo uvuze. Hanyuma maze utubwire. Yego. Haleluya! Maze Yesu ntiyatinya icyo gitare, arangije ahita. Avamo icyo gitare, ariko kuko Imana ishobora byose, ituma marayika itigenda uhicara uba umuhamya. Imana iguhereza ikintu kiba igihereza ubuhamya, iguhamiriza imbere ya ba bandi bagupinga. Amena. Marayika araza arahicara, Yesu arahava. Abagore baje kumusiga babura Yesu. Haleluya! Yego. Habyicarire, haleluya! Amen. Abagore ntabwo bajyanye inkuru ya mbere ko Yesu Mbega ni intwari! Umugore ufite Yesu ubundi aba ari intwari. Haleluya! Amena. Maze ngo marayika asigara hicaye, abagore baraza barareba, bona barakinguye, bagiye kwikanga. Marayika ati: "Have, nimuhumure, Yesu yazutse." Nawe yari ari gukora akantu ngo ikuzimu, ahagaze kwa Shitani arabakubita, ubu ikuzimu baramutinya. Yego. Agera mu byumba bibyo bifunguza, arazibaka, afata imfunguzo, arangije arahanyanyagiza ikuzimu. Afite ubutware na bugingo n'ubu turamwemeye. Ufite ubwoba bw'ikihe kibazo ko Yesu yatsinze? Ashobora. Agakingurira ibituro by'abera bakavamo. Haleluya! Kandi Yesu niwe bosi wacu, niwe mutware, niwe waducunguye, niwe uzaza gucyura umugeni. Haleluya! Ufite ubwoba bw'iki? Yesu ariho. Warwaye? Arahari Yesu. Ashobora byose. Yashoboye. Umva mu ijambo uvuze ukuntu rimfashije, ngo Yesu yireherejeho amahanga yose. Mu mahanga yireherejemo na Roza ndimo, nawe urimo. Ariko Mana, nawe urimo. Nanjye ndimo. Makire, mfite mukuru wanjye witwa Makire, noneho duhuje n'ubuhamya. Haleluya! Mu byo yakoze n'ibi byarimo. Ami. Yuko nanjye ndimo, nzajya ndirimba urwo rukundo ndukwize mu isi yose. Mbese urukundo, mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'ijuru n'isi, ijuru n'isi. Haleluya! Baruririmbe kugeza iteka ryose. Ingoma zose zo mu isi yacu zijya zihita zishiraho, abanga Imana bose nibayisenge bazapfa bose be kwibukwa. Nyamara urwo rukundo rw'Imana rutagira akagera rwidukunda twabari iminsi, nirwo rutaza shira. Urwidukunda, urwidukunda twabari iminsi, ari iminsi, nirwo rutaza shira. Amen. Usengere n'abandi bantu badukurikiye, senga Imana. Haleluya! Reka Imakira dusengere Imana, asabira umugisha abantu bose badukurikiye bafashijwe n'ikiganiro cyacu, ashimira Imana uburyo twiyereka, ashimira Imana uburyo iri mu ruhande rwacu, ashimira Imana ibyo yakoze, ashimira Imana aho igejeje, ayiragiza n'iby'imbere. N'abadukurikiye, yaba abo mu Rwanda, yaba abo hanze, abakurikiye Mukakarangwa TV, abakurikiye umuntu wese utwishimiye. Haleluya! Umuntu wese ukunda n'Imana, haleluya, amusabira umugisha, kandi Yesu aze yicarire ibimuhangayitse. Amen. Oh, turakubashye Data. Haleluya! Tugushimiye kugira neza. Haleluya! Uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba, turi z'ibiganza byawe. Izi saha turakubashye Papa, izi saha turaguhamagaye Papa, turakwinginze, reka umanukire hano hantu n'uwo twabwiraga Papa. Aya masaha reka uturwanirire, reka. Utwiteho, reka uturengere mu izina ryawe Yesu. Reka imitima yacu abe ari kuyiruhura mu izina ryawe Yesu rikomeye. Ririmo meni zikuku rasitaye vene kitaramani nitani sisiko tiniwereko amenita rana dikasita kayini neko kayini tokutiniwe. Turakubashye Imana. Yego. Amen. Ushobora byose Kristo. Hallelujah. Reka urukubane natwe. Hallelujah. Reka ubwiza bwawe bukayangane hano Amen. hantu. Amen. Umubyeyi uri hano hantu akubone. Amen. Umubyeyi urimo uratwumva akubone. Amen. Umupapa urimo urakumva uratwumva izi saha akubone mu izina ryawe Yesu rikomeye. Amen. Reka imbaraga zawe no gukomera kwawe Amen. bidufashe muri aka kanya. Reka utwiteho Mana, ibirenze inkombe, ibyarenga ibyo wavuganye natwe. Niyo mpamvu natwe tukwizeye izi saha, Amen. niyo mpamvu tukwiringiye izi saha. Hari abantu bakuvuyeho, Amen. ariko twebwe ari zino saha Mana Turi kumwe nawe. Meni si kukuhe Mana. Uri Imana. Haleluya data. Amen. Asante Jésus. Hai, sumeni totaje. Turagushimiye kuko ari wowe ushobora Amen. byose. Kandi ari wowe uri kumwe natwe. Icyo wagambirira kugisoze kuri twebwe. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Amen.